Mutesi niki mu buzima gishobora kuba cyarakunejeje wa cyagushimishije mu buzima bwawe urishima uvuze induru uracelebra ushobora guhagaruka uvuga ati nahuye n'ikintu kiranezeza niki cyane ukuri ndagifite n'igiki mute umunsi nitwaga mama mama umunsi wa mbere ubyara darling darren niwe niswe mama mana yanjye Yeso shimwe nshuti bavandimwe bakunzi ba Shilo TV turanezerwa muri aka kanya rero tumaze iminsi turimo tubararikira abakozi b'Imana batandukanye nkuko musanzwe bumenyereye duhora dufite abantu bashya kandi bafite ibintu bishya rero ntabwo ari umuntu mushya ku mateleviziyo yanyu ku maekra yanyu ku matelefone yanyu n'umuntu musanzwe mubona ariko mwari mwaravuze muti mwaza mutuzane muri Shilo TV maze tukabona na Mutesi yahageze rero katumusuze reka mwene data tuguha ikaze muri studio za Shilo TV murakoze cyane ndabashime amazina ni Pastor Mutesi Marie Aime. Pastor Mutesi Marie Aime yahageze rero nabwo bisanzwe. Pastor Mutesi ni muntu ki atuye hehe akora iki mu buzima busanzwe? Pastor Mutesi ni umudamu n'umubyeyi w'abana babiri umuhungu n'umukobwa. Umugore wubatse utuye hano muri Nyamirambo. Mu buzima busanzwe nyine abwiriza ubutumwa bwiza n'akandi kazi gasanzwe yakora ariko ubu tuvugana abwiriza ubutumwa bwiza ni ukuvuga ngo umuhamagaro wawe ntabwo ari umuhamagaro uvuga ngo ni ukubwiriza gusa n'akandi wemere kugakora ya n'akandi kazi nemere kugakora aha uvuga iki ku bandi bantu bavuga ngo ndi umunyamuhamagaro ngo Imana yambuje gukora ngo nibyo ngomba gukora byonyine wowe uwabitubwira aho iki koko ibi bintu nibyo cyangwa se umuntu ashobora kwiyobora akavuga ngo gye Imana yarambujije ngo ngomba gukora aka kazi konyine ko kubwiriza ndetse no gusengera abantu birashoboka ijana ku ijana kimwe nuko hari ushobora kubivuga atari byo Imana ikubujije akazi runaka iguha kandi ukora yego kugira ngo bimenyekane ko ari Imana yakubujije harakandi kazi uburi gukora kayo ibyo birashoboka nange byambayeho yego Imana igukuranika kubwira ngo buri kunkorera ibindi byose nzabyimenyera Imana ifite ububasha ku muntu yaremye kuba yamubwira ngo reka byose nkurikire nkuko Yesu yajyaga bigenza bibaho Ibyo ni ibintu bishoboka bibaho cyane none se Mutesi muri iyi minsi ya COVID abakozi Imana babayeho bate muri rusange abapasiteri muhura bavuga utumwa muhura abanyamasengesho abahanzi uziko benshi baratunzwe n'agatuti muri iyi minsi ubivuga iki wowe ubibona ute sonera rwose uti bari batunzwe n'agatuti n'agatuti bavuziye hanga ya niba rero ara umbajije bari batunzwe n'akanwa yego abari batunzwe n'akanwa n'ubundi bariho kubera ko uwo bakoreraga ntaho yagiye aracyahari ibyo yabahaga n'ubundi aracyabibaha wenda bitanyuze mu gatuti binyuze mu bundi buryo aracyabibahereza ndakeka babayeho bariho turiho kandi ntago turiho nabi turiho uko Imana ibishaka gusa COVID-19 yagize ingaruka ku bantu bose kandi nubwo turi abakozi b'Imana ariko turi abanyarwanda turi abaturage b'isi nubwo dukorera ijuru ariko abo dukorera n'abari ku isi kandi dukorera ku isi ingaruka rero zabaye ku bandi natwe zatugezeho ariko turiho kubera yuko abakozi b'Imana ntago batunzwe n'abantu b'Imana ahubwo batunzwe n'Imana yabahaye akazi turiho Mutesi uri muranyuza kure batunzwe n'Imana abaye akazi mu gihe tumaze muri uyu murimo nago ndabona amafaranga ava mu kirere ngo yikubita imbere y'umuntu kuko asenze 27-28 ahubwo Imana icisha mu bantu none hari indi nzira abantu babonaniramo kugira ngo bakomezeho muri bwa buzima bujya kumera nk'ubwo bari babayeho icyo nakubwira cyo nuko Imana ifite inzira nyinshi ikoresha kugira ngo umuntu wayo abeho abeho nicyo nari nshatse kukubwira tugiye kuvuga rero ngo barye ukubaka rya mukutwa batwinjiye mu buzima bwabo ariko gye nihereyeho turiho kandi ntabwo turiho nabi none se mushumba twari dufite abakristo basanzwe baterana materana atandukanye bakava mu musengero bavuga bati turi mu mwuka turi mu mavuta bikabakomeza mu minsi yo kubaho kwabo bagakomeza batonda baza kumva amavuta baza kumva ijambo ry'Imana muri iyi minsi mufite icyizere kingana iki kurya abo bakristo bari babayeho muri ubwo buryo bashobora kuba bakibayeho mu buryo bw'umwuka bagikomeye cyangwa bashikamye navuze ngo COVID-19 yagize ingaruka ku bantu bose kandi urumva n'abakristo ntiyabasize inzara yo mu mwuka ntabwo yabura ariko ijambo rirambwira ngo abazi Imana yabo bazakomera
ikindi jambo rikambwira ngo ivomerera amazi azaba hagije mu gihe cyo kugotwa ni ukuvuga ngo rero nubwo bari abakristo bafashirizwa mu rusengero ariko nzi neza ko hari uburyo bw'umwihariko umuntu agira abanamo n'Imana ye akamenyana n'Imana ye uwari umukristo muri cya gihe mbere y'amezi ane tumaze n'uyu munsi aracyari we gusa wenda akumbuye bene se akumbuye guterana kwera ariko Imana yo bari kumwe kandi rusengero nyirizina Imana ishaka ni umutima ni ukuvuga ngo hakinze inzu twateraniragamo ariko insengero zo zirafunguye nurese mukozi imana nkamwe nk'abanyemano batandukanye kandi mufite imano zitandukanye urabona harimo bari babeshejweho n'imano zo gusoma akaba zigusoma no kuvuga bigatuma akomeza kubaho muri ubwo buryo ariko hari n'abandi barabeshejweho n'icyo bita amavuta amavuta akakubwira ati gye maze irindwi maze itatu mu butayu nari mfite amavuta ubu ndimagaze kuri tere ibintu bigakoreka ubu muri iyi minsi abakozi b'imana urareba ubutayu burafunze imisozi irafunze amazi arafunze abantu barimo baravoma bate nk'abakozi b'imana bashinzwe kugabura mu buryo bwari bwo bwose bw'umwuka babayeho bate mu buryo bw'umwuka musone nabikubwiye ngo ntabwo navuga ngo bariho neza cyane kubera ko iki cyorezo cyagize ingaruka ku buzima bw'abantu bose niba aho yajyaga kuvomera hafunze urumva nyine afite ubundi buryo ari kwigobeka kandi butamworoheye ariko nyine abazi imana yabo bazakomera bagakomeza kugwiza imbaraga ntago mpamya ko babayeho neza cyane hari ikibazo cyabaye ku muntu wese muri iki gihe ariko abazi imana yabo bazakomera Pastor Mutesi mu buzima ndagira ngo nkubaze ni iki kintu gishobora kuba cyarakubabaje mu muhamagaro mu gukorera Imana ikintu waba warahuye nacyo kumva kibaje umutima wawe kugeza amaginga aya ngaya ni nk'ikihe watubwira nk'abakunzi ba Shiloh TV ikintu cyambabaje numva naba narahuye nacyo mu muhamagaro ni ukubona abakozi b'Imana badakundana kandi basenyera umugozi umwe kuba umuntu yakugambanira akakubeshyera cyangwa akakurwanya akakurwanyiriza mu murimo kandi mukora umurimo umwe nicyo kintu numva nabonye numva n'ubu ntago ndacyakira nabugingo n'ubukire cyakubabaza nabugingo ntago ndabyo icyo cyo ntanubwo ndacyumva ukuntu abantu baba ari abakozi b'Imana bose bicaye imbere bakora umurimo w'Imana umwe akarwanya mugenzi we cyangwa akanamugambanira akaba yajya aca n'ahantu akamusebya kandi bose ari abakozi b'Imana icyo ngicyo nicyo kintu numva cyambabaje nicyo kintu cyakubabaje mu buzima ni byinshi ariko igikuriye ibindi yego nicyo ngicyo mu muhamagaro warumbaje mu muhamagaro mu muhamagaro wawe mu buzima bwawe bwite rusange mu mibereho yawe niki cyakubabaje atari mu murimo w'Imana mu buzima bwawe uravuga uti ndababaye ndababaye na bugingo ariko Yesu wenda yarakomoye ariko ikintu cyakubabaje ushobora kwibuka ukavuga nge nago nakibagirwa n'umugabo wita Yosefu yankubise urushyi mu muhanda nta kintu na kimwe nakoze nta mututse nta murebye nawe ankubita urushyi na bugingo n'ubu naramubabari ariko iyo nibutse urushyi yankubise rw'ubugingo na bugingo n'uravuga nti narahohotewe wowe ni iki cyakubabaje wenda numva ugiye kumenesha amabanga ariko nababajwe no gutsindwa yego naratsinzwe igitondo kimwe narabyutse nsanga ikintu nari ndimo nzi ko nzatsinda yego ndatsinzwe abantu mwatsinzwe rero mwihangane naratsinzwe kabisa ushatse kwemera kuvuga ko abantu munese ashobora kweshuwa ashobora gutsindwa kandi mu yatariteguye umuntu wese unyumva ushobora gutsindwa pe ushobora gutsindwa nta kutagize ntacyo utakoze ariko ugatsindwa nakunze umuntu ndamubura musone nicyo kintu cyabaje ubuzima bwanjye ndatsindwa numvaga nzamubona iteka numvaga nzamugumana numvaga tuzasazana numvaga tuzarambana numvaga tuzakorana umurimo w'Imana biranga kandi ntacyo ntakoze ndatsindwa rero mu buzima ikintu cyambabaje nuko natsinzwe nubwo waruvuze uti nubwo Imana yakomoye yego ariko naratsinzwe nicyo cyambabaje cyarakubabaje none icyo cyagufashe nk'igihe kingana kigira ngo wumve wongeye kugira umutima ukomeye wumve usubiye mu buzima busanzwe cyagufashe igihe kingana imyaka itandatu ukibabazwa na cya kintu cyagukoze ku mutima ku rwego ushobora kuba wararize oya ntabwo narize nageze no ku rwego numva nava no ku isi sino kurira gusa musone buriya ari ukuntu abantu tubayeho tutazi ko tubereyeho n'abandi bantu yego yego yaba umuntu hari ikintu cyamubagaho we ku giti cye kikamugirira ingaruka we ku giti cye kidakoze ku muryango
kidakoze kubana kidakoze ku nshuti kidakoze no kwitorero kidakoze mbese kidakoze ahantu hanini njyewe rero ugutsindwa kwambayeho kwakoze ahantu henshi kuriza ababyeyi kuriza inshuti nange kurandiza kuko hari giye nabayeho nziko ndavuga ngo nari nziko nzabibyishimo by'umuryango nari nziko bizangendekera gutya none ndatsinzwe nkajya numva bon kubera ko nyine dusenga imana yandi mahirwe nicyo cyampaga ibyiringiro ariko numvaga ntsinzwe kuburyo warugeze kuri we bavuga ati no gupfa numvaga gupfa bindutira kubaho numvaga mbaye ntakiri ku isi aribyo byambera byiza ndabyibuka nigeze no kwiyiriza imisi 6 nsoma ijambo rivuga ngo kugira ngo icyo muzasaba cyose data mu izina ryanjye azakibaye ndavuga ntubu data ndi kumusaba gupfa mara imisi 6 ndavuga ni Yesu yavuze ko icyo tuzasaba mu izina rye tuzagihabwa naje gusaba gupfa ndiyeza mera neza ntegereza urupfu shantani bicurane narwaye ruranga narwo ndarubura imana iranganiriza irambwira ngo aracyari ibyiringiro uzakora umurimo mugari uza ndabyibuka nagiye gusengera ahantu nari ngisengera muri ADPR umukecuru rukukuri araza aranyegera arambwira ngo mwana wanjye ngo uwiteka aravuze ngo akiri inkoni ngo akiri avuga ibintu byinshi cyane nzakorera imana bagiye nkumva ni inzozi imana ikanyereka ko imbere hari umurimo ukomeye cyane ko ibyo ntakaje ari bito cyane ku byo iteganya kunkoresha rimwe na rimwe rero turanikunda ugasanga turikunze nyamara imana yatuzanye ku isi hari umugambi ugasanga ntitwikundiye mu mugambi w'imana ahubwo twikundiye mu mubiri ugahita ubona birara rangiye ibintu byose biranze ugahita wanga abantu iki kandi imana ikintu nyuze mu ryari isomo imana ikwigishije kubwo abantu bazakunyura imbere rero umuntu wese watsinzwe mu buzima nagira ngo utangarize yuko hakiriho ibyiringiro ntago ibyakubayeho bibaho ariko ntibihoraho kubabara bibaho ariko ntibihoraho songa mbere imbere haracyari akazi gakomeye cyane ibyo byararangiye twige kwakira ibyabaye tubihindurire n'izina ngo ibikomere ngo oya tuvuge ngo amashuri amasomo ba mwarimu ibintu n'abantu tubihindurire izina mbese tujye turirimba nka wa muhungu ngo iyo mbimenya simba nararize ngiyo mbimenya ko byari amasomo nanjye rero iyo mbimenya sinari gusaba gupfa simba nararize ako ndashimira imana narize ba mwarimu banjye ndabashimira ntago ndapfa mutesi muri ubwo kwigishwa hari abantu bita bakigingi bashobora gusunika ikigeragezo kigashyuha kweri kabisa bakakenyegeza abo nabo wahuye nabo muri ibyo bibazo nahuye nabo ni nayo mpamvu na hari quotations 10 navuze yego naravuze ngo nuvuge ibintu by'ahantu utaragera uzagerageza ubivuge gake yego kugira ngo nawe utazagera ukabura icyo uvuga bakigingi nahuye nabo basunika ubundi mu kigeragezo habamo abagenza cyaha habamo abashinja cyaha habamo n'abacamanza rero abagenza cyaha nahuye nabo bavuga ngo ari kongo iyo turebye neza ngo mu muryango wabo ngo iyo turebye ibindi ngo dushingiye ngo nubundi ngo ntiyari wenda ngo no kubaka wenda ntiyari gukora kariya akazi buri wese abo bakigingi nahuye nabo cyane nyine bagushinja n'ubundi ntibyari kugenda gutya n'ubundi urumunyabya n'ubundi mwe nabo nayo bo yarabagize nurese mute hari kigingi uvuga ati hari umwe cyakoze nzi ntago ari ngombwa kumuvuga izina atariko yankubise ahantu hari kigingi yigeze kunkubita ahantu yagukubise asanga he mute yigeze kunkubita ahantu byari nk'isanga he niwe ku masaha bigeze kuntumira kubwiriza ahantu yego baranyafisha rwose bankura igiterane gikomeye cyane yego kigingi aragenda ajyayo aravuga ati iyo mutumira mutesi muratumira mutesi nkana mutesi se azi kwigisha yakwigisha se byibuze ntimuzi ko yatsinzwe dushingiye ku byamubayeho ntakwiriye iki giterane mongeye ndi kwitegura uri gusenga wishimye uvuga ati ntaramamagara ati rero hari amakuru atugezeho kubera ukuntu watsinzwe yego nibutse ko ntacyo nari nakoze bintera kongera kumanuka hasi ndababara njye imbere y'imana gusenga ndarira rimwe na rimwe hari igihe turenganya abantu tukabakubitisha amateka y'ubuzima bwabo cyangwa gutsindwa n'ibigeragezo bahuye nabyo uriya muntu iyo yibutse ko
nawe atari we wari wanze kwicara kuri iriya ntebe nawe atari we wari wanze kwitwa iriya zina akibuka imbaraga yakoresheje ngo byemere bikanga burya ashobora no kwiyahura so bakigingi rero twihanganire gusunika abantu kuko nuvuga ibintu byanu utaragera utabaye bitapfuye uhari bitanzu uhari ngo ubone uwo wita kabitera numva wagerageza kubyihorera kuko burya ubutera inkoto wo byabayeho bakigingi rero numva ko mutese bagira inama mugabanye gusunika kongerera ubushyuhe ibigerageza abantu nukuri mutesi niki mu buzima gishobora kuba cyarakunejeje wa cyagushimishije mu buzima bwawe urishima uvuze induru uracelebra ushobora guhagaruka uvuga ati nahuye n'ikintu kiranezeza niki cyane ukuri ndagifite n'igiki mute umunsi nitwaga mama mama umunsi wa mbere ubyara darling darren niwe niswe mama mana yanjye nkabona ndahetse nkabona ndi gutambuka mugongo harimo umwana mana we numvaga abantu bose bandeba numvaga bananyitayeho yego numvishe ni ibintu numvishe ntabasha kwakira niyo mpamvu umuntu wese utarabyara wabuze urubyaro arandya kuko nicyo musone nicyo kintu kiguraze ijoro kumva bari kuvuga ngo mama darlene ye baba we numvaga ntabasunda mvuga mpima nk'ibiro 300 najyaga ndara ndeba kana kanjye ibintu byose bigashirira nabonaga ari nk'akarabo nicyo kintu cyashimye ibindi byose byaje nyuma rwose pe naba ngiye kuvuga ngo kwakira Yesu umwami n'umukiza ngo kuvuka ubwa kabiri ngo byaranejeje kubera n'ukuntu mu rugo banankubitaga n'ibiki byose nta nubwo nari nzi umunezero w'ibyo bintu umunezero w'agakiza ntangiye kubamo vuba aho ibigeragezo bisa n'ibigenda bicogora wenda bihindura isura ariko ukabona hari ukuntu ubukana bwashize njye umunezero wa mbere ni umunsi nitwaga mama amen musho none se hakunze kuba ikintu muri iyi minsi turi kubona ngo hariho krize y'abagabo wowe iyo krize ntabwo nzi igihe washakiye n'imyaka wari uri ariko se icyo gihe wagiciyemo nawe uvuga ati ariko se uyu nzabona umugabo nzagira gute cyangwa imana yagutabaye utaragira muri icyo gihe mbaje ikibazo gikomeye ijambo ry'imana riravuga ngo kore nta kigore kizabura ikigabo cyacyo ntabwo ari krize y'abagabo gusa hariho krize y'ibintu byinshi ariko nyine hari ukuntu kubera ko ibigeragezo by'abantu bamwe binuka ugasanga barabibasiye buriya ni ibintu byinshi abantu ku isi hari kubura ibintu byinshi si abagabo gusa ariko igihe cyose umuntu ikintu umuntu musone ikintu umuntu atakwiha atagura amafaranga ko ari muremure cyangwa ari mugufi atahabwa nuko ari inzobe cyangwa igikara atahabwa nuko afite icyo avuga icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa igiswahili ni ikintu gikomeye cyane kumubona n'umugisha n'utamufite ihangane kugira ngo ihangane dutegereza ku mana anasema ngo polisi none mutesi ndagira ngo turimo dusatira kujya guhaka ajya byibuze ugira ikibwira abanyarwanda ariko ndibaza nise hari ukuntu umukobwa ashobora kubona umusore yakumva aramukunze ariko umusore akaba yifite iyi ninyi cyangwa se ni umuntu w'amagambo make udashoboye mbese umukobwa ashobora gutera intambwe akabwira umusore ko amukunda musone yego urabizi ndi umushumba ikibazo ni ngisubiza abakobwa banjye baranyumva buracya nyine bakoze ibyo navuze bon ukuri ariko ni kuvugwe yego reka tuvange umuco n'agakiza ya nigeze kumva indirimbo ya Knowless ivuga ngo iki mushumba abantu bambabarire njye bari abana ndabakunda yego yaravuze ngo mu muco w'iwacu nta mwari ufati ya mbere wabwira umuhungu kwa mukunda byabyara amahano nzemera ntegereze kugeza uteye intambwe ya mbere usanga aho ni mu muco hanyuma rero mugakiza dufite imana ishobora byose niba wumva waramukunze imbere y'imana uvuga uti ntago ngukoze isoni ariko jyewe naramukunze ngutungiye urutoki genda ungerereye simwemerera kuryama simwemerera kurya simwemerera kunywa ataramenya ko mukunda genda ubimumbwire rwose uwiteka ugeraho tutagera umubaji w'imiteka azakuvugira niba koko uyu mugabo imana ibizi ko yaba umugabo wawe uwiteka azakugererayo abikuvugire ariko nk'umukristo bakobwa bangendera waba unkojeje isoni
wenda kubwira umuhungu ko mukunda bitandukanye no kumurambagiza yego hari n'uburyo bwinshi wabivuga ariko bufite ikinyabupfura ariko nk'umukobwa k'umukobwa n'umupfasoni nge numva wabireka cyo ko rukaje umusuza mwaramutse ariko hari gestes zishobora kubivuga zabivuga aha nkazinga nk'eshatu nk'eshatu wazitubwira umenye igihe yavukiye ehe numara kumenye yavukiye niba wenda muhurira mufite aho muhurira ugiye kumusuza no kumubwira ko yambaye neza cyangwa se uyige no kumwitaho yego kumusuhuza ariko bifite ikintu bifite akantu kakanyabupfura kuko abahungu abagabo gitsina gabo ntago bakunda umuntu basamara ariko wenda bona abo mu Rwanda ariko niba biwanyu nta kibazo kende umubwire ngo ndagukunda niba arabiwabo niba iwanyu nta kibazo twe turavuga umuco nyarwanda nagakiza nuko twebwe tubifata ariko iwanyu niba nta kibazo kende umubwire ko umukunda kandi nta urukundo ntago rutsindwa ntago rujya rutsindwa ibindi imana izabikuberamo n'utu gift twa hato na hatoya ntago mwamwoshye ehe atazavunika ahantu adakenewe uvuze ikintu gikomeye mushumba ngeje atazavunika ahantu adakenewe nukuvuga ngo ashobora gutakaza imbaraga atazakura umusaruro yego cyangwa se tureke n'umusaruro nyine ugasanga ntago ari uhakenewe rega ntago abantu bose badukunze twabanye nabo nta nubwo abo twakunze twabanye nabo ni ukuvuga ngo no mu gukunda ujye urinda amarangamutima kuko amaso arigenga ikindi urukundo rugira amafuti menshi urukundo ruricara rugatuma wakunda nyogokuru kandi uri umwuzukuru urunyamafuti cyane urukundo ni urunyamafuti urukundo ruricara rurahangara mbese rwihagararaho ntabwo nzi imbaraga ziba mu rukundo rero wige kurinda amarangamutima y'urukundo ejo atazakujyana ukajya kuvunika ahantu atari wowe ukenewe ikindi gukunda umuntu atagukunda utaruna murimo biravuna kugira ngo abyumve cyangwa abimenye nge numva wajye ubigumana ukabituma imana ubundi ukajye ukenguza wabona byazavamo wenda ubanze utereye akabuye ukubita akabuye mu gihurure ko hari inyoni ivayo ariko nyine nubona inyoni itavuyeyo uzareke gukubita irya kabiri imana ibahe umugisha pasteur mutesi mute ngira dufite abasore bafite ubushobozi bubatse kariyeri y'ubuzima bafite imbaraga z'ibifatika ariko na n'ubu batari batinyuka ngo bavuge babwire ijambo umukobwa ibijyanye no kubanana turabasengera turabakora yirindwi turababatiza bundi bushya turabakora deliverance turaza gukora ikigo ngo abasore batinyuke bagire icyo babwira abakobwa muri rusange kugira ngo habe mu mariage turaza gukora iki musone gushaka ni amahitamo kuba umuntu yakumva ko agomba guhindura ubuzima ni amahitamo mbibutse ko gushaka atari itegeko ni amahitamo yego murashatse aba nka Paulo cyane n'igihe umuntu avuga ngo kiri ntabwo nzashaka ni amahitamo ye hari impamvu y'umuteye atabivuze se ayumva azashaka akaba afite ubwoba afite ubwoba nge uwo ngo niwe twakwivuganira icya mbere agomba gusenga umwuka w'intinyi ukamuvamo icya kabiri ugafite umudayimoni witwa intinyi intinyi icya kabiri ntabwo ubwoba bupfa kuza gusa urabanza ukareba aho buturuka ashobora kuba avuga ati na musonera arashatse arasenya biranga na data yasenye gatatu nange ibi bintu simbijyamo ibyo nabyo ni ubugwari kuko buri muntu wese ku isi arivukira waje nkawe hari igitabo cyawe wazanye ntaho byanditse ko ibyananiye mutesi nawe bizakunanira ntaho byanditse ko umusozi musonera ananiriweho nawe uzawunanirirwaho ugomba gutera intambwe ibyo ni ubugwari umwuka w'ubugwari uve ku buzima bwawe uyu munsi ibyo ni ubugwari hanyuma ikindi hari n'uwicara akavuga ngo abagore barabuze barabuze se ashatse bangahe ngo abakobwa ngo barabuze se ahubwo abonye bangahe urumva hari ibintu by'ibihuha bijya biza bigafata umuntu mu bitekerezo abagabo barabuze ubwo wabonye bangahe urababura urumva rero isi nayo satani afite ukuntu azana impuha akazicisha ibitekerezo by'urubyiruko abagore barahari kandi beza abagabo barahari kandi beza genda ujye gushaka urugo ni umugisha ingo zose ntizabaye mbi nk'uko umuntu acuruza agahombo ndakunguka abantu ntibareke kujya gucuruza niko mbwira abantu ntimureke gushaka kuko ingo zose ntabwo zibishye ntabwo zabaye mbi kandi dukunze no kubona abantu bavuga ibibi byo mu ngo ariko ni gake tubona abantu bavuga ibyiza byo mu ngo urugo ruraryoshye urugo rurakuryohera ukaba wabwira Yesu ngo buretse kugaruka ndumva ahantu undi ameze nko mu ijuru urugo ruraryoshye bana banjye mugende mushaka
ubushake ibyaso na sogokuru na nyoko wanyu ntaho bihuriye n'ubuzima bwanyu waje nkawe uri wowe mfite itangazo ndimo ndakubwira kutari abandi genda kandi uzahirwa amen amen mutesi ndagira ngo nkubaze nanone nkaba nk'umugore uri mu rugago rugabo rwa mushariranye akavuga ati aho bigeze noneho pe ndaruvamo mute wa mugire inama nk'umushumba yarubatse ariko arabona birashyushye hari inama nk'ebyiri cyangwa eshatu wa mugira nk'uyu mumama nk'uyu mubyeyi cyangwa se uyu mugabo nawe byashyuha rega rige umugabo bimushyuhana nawe umugabo kamushyuhana neza yeta umugore akavuga ati ariko wanuza we akamutuka ibitutsi bifatika ibaho n'ibitabaho akamushihura wabagiriye inama musone nakomeje kuvuga ngo ubuzima ni amahitamo yego hari igihe abakozi b'imana twikoreza abantu imitwaro natwe tutakwikorera nshobora kubwira uyu muntu ngo ihangane kuko ariko ijambo rivuga nyamara ibintu ndi kuvuga ngo ihangane ntago nzi ibyari byo gusa icyo navuga umugabo cyangwa umugore baturuka mu muryango niyo mpamvu tutagenda ngo duhite twijyana habanza ngo banyirasenge ngo murabyemeye ngo base babona ba nyina wabo ahantu uyu mugabo yavuye naho uyu mugore yavuye ni mu muryango njye numva wamuganiriza byanze ukajya mu muryango byakwanga mu muryango ukajya mu rusengero ku bakozi b'Imana babasezeranije ibyo byose byakwanga nyine ukavugana n'Uwiteka iyo umuntu ababara babara wenyine njyewe ntabwo nakubwira ngo ibintu byanze ngo ndimo ndabikuzirikiraho kuko nzi neza ko ibintu mvuga igitondo kimwe Imana izabimbaza ibintu bijya byanga mukure no kumenya ko ibintu bijya byanga ariko kuneshwa ntabwo nabiguhitiramo yego yego cyane cyane kuneshwa ukarekura ikintu cyakuvunnye aho watakaje imbaraga ntago nabiguhitiramo nge ndumva nyine ndumva rukuntu hari ukundi kuntu byagenda utavuze ngo mbivuyemo ni ijambo ryihuta kandi rizanwa na Satani 90% y'abantu babivuyemo umunsi baricuza kuki namutakaje kuki namubuze kuki namubabaje kuki yagiye kuki nahavuye nge rero byaba byiza wongeye ukongera rwose ukongera nicyo gisubizo ya nukongera kugeza Imana iciye izindi nzira atari we biturutseho mutesi ubundi muzima busanzwe ukunda iki niki ukunda uvuga ati iki kintu ndagikunda nyibonye bibari sawa bon ngiye mu buzima busanzwe ntiraririye musone nkunda abantu ukunda abantu nkunda abantu pe gukunda musonera Charlotte n'abandi gutyo bakunda gutyo mana nkunda abantu ni Imana irabizi ko nkunda abantu jyewe rero nshigiye kunungana numva gushobora kuba ushaka nk'imodoka ukavuga ati mbonye imodoka Uwiteka we waba unduhuye kuko ndimo ndareba Mutesi kunangana nkavuga ni Mutesi ubu uregera n'amaguru gakora nk'ikilometero cyangwa ubikorote imodoka narayitunze yego inzu narayitunze ubuzima bwiza nabubayemo kandi narariraga nkararirangirirwa ndira ntago ari byo byihutirwa ku buzima bwanjye kutarabigira arumva aricyo cyihutirwa n'uburenganzira bwe ariko nkanjyewe Mutesi ngiye nkunda abantu nkunda kubona abantu bishimye abantu b'abanyamahoro abantu baseka nkunda kubona ndi gutanga mfite ikintu ndi guha umuntu niyo kaba gato ariko nkagira ikintu nk'umuntu musonende rwa nshobora no kuryama nkibagirwa gukanguka iyo ntanze urukundo kambivuge neza iyo ntanze urukundo mu bantu nicyo kintu nta n'ikindi kintu kiri inyuma y'ibyo ngibyo nkoze imirimo myiza iyo mbwirije ubutumwa bwiza iyo mpaye abantu kwihangana iyo nsuye abantu iyo ngiye muri abarwayi iyo mfashije impfubyi mbese iyo Imana inshoboje kugira akantu gato nkora ku muntu ni wo munezero w'ubuzima bwanjye by'iteka ryose Mutesi ukunda abantu mbese hari abandi bantu ushobora gutanga urugero uvuga ati hari undi muntu nabonye tujya guhuza kamera gukunda abantu uvuga uti yankoze ku mutima namubonye ngo ni njyewe wibonye ni benshi abari benshi kubera ko ikindi burya hari ukuntu umuntu yicara akavuga ngo ngiye ngo sinkundwa ngo abantu nibankunda nukunda abantu nawe bazagukunda nubibura urukundo uzarusarura
nkunda kubona abantu benshi utu tuntu ubona nirirwamo nkumva natekereje umuntu namukora surprise namuhakana uko mbikora niko inyuma yanjye hari abandi bari kubinkorera nibereho muri ubwo buzima bw'urukundo wo mbwiye ngo waramutse nanjye hari undi uhita bimbwira nuko gye mba numva nabaho ubundi ubuzima ni ugusangira ibyiza n'ibyishimo nibyo nikundira mu bantu kandi nanjye mfite ababima nukuri Imana ishimwe cyane rero murumva ko mutesi hateye ikintu gutandukanye ariko nanone kandi kwiza wumva ushobora kwigiraho ugatangira gukreya urukundo mu bantu kandi mutesi ndagushimira nanjye urukundo wegeze kurunyereka wararunyeretse agushimira imbere ya kamera ari kintu wankoreye umeze rute musonera ari kintu wakoze ku buzima bwanjye mutesi nari mu butayu bukomeye nari mfite ikibazo kandi kinkomereye pe kinkomereye ntabwo njyewe sine no kukikubwira fite umushuti wanjye bita Emery niwe mwavuganye arakubwira ati musore rafite ikibazo gikomeye wakibutse rero niko mutesi abayo abayo mu buzima bwo kubiba niyo mpamvu agenda sarura mutesi mwivuga butumumenyereweho hano mu gihugu no hanze yacu i Burundi Uganda n'andi ndizera ko Imana igiye kukwambutsa n'imipaka ugakomeza hakurya mu bihugu by'Iburayi ndibaza ninde muntu ushobora kuvuga ngo uyu mukozi w'Imana nshobora kuba naramwigiye ibintu bikomeye ku buryo nshobora guhagarara nkamuhamiriza nkavuga ni Imana mfite yo kubwiriza hari ahantu nyikomora ninde muri iki gihugu cyangwa se mu mahanga uwo mukozi w'Imana umbajije ikibazo ntarabazwa n'undi munyamakuru n'umwe yego ariko uyu munsi ndabawubrije kukivuga amen mu buzima bwanjye nabaye umukristo nagiye mu gakiza ndi umwana niga mu wa gatandatu primaire bon mfite uko itorero ryanyakiriye rintoza ubuzima bwo gukizwa rinyereka indangagaciro z'umukristo wenda impano yo kubwiriza ubutumwa bwiza wenda Uwiteka yarayimpaye kubera umuhamagaro navukanye yego wenda kuba naba umuririmbyi nararirimbaga ariko umuntu nzi navuga uyu munsi wa none njye imbere y'Imana nkavuga ngo Mana umuhe umugisha ntago ari uwanyimitse yego mba umushumba banyimika waruhari narimare numuntu witwa Dr. Apotre Paul Gitwaza niwe buriya mubona mbwiriza mubona soma bibiliya bon na icyo gihe nabaga muri ADPR ariko nahoranaga amasede y'ibyigisho bye ndabyibuka radio authentique nayibayeho imyaka igera muri ine buri gitondo mfite agenda ndi kwiga nageze ku rwego abantu bavuga ngo mutesi ngo ya droge ya mutesi buri saa 12 nyine bakavuga ngo ari kuri droge njyewe umuntu wanyigishije tureke kuba narize theology iminsi mikeya uburyo nagiye niga njyewe umuntu wanyigishije Imana izahembera umurimo w'ivuga butumwa nkora ni umuntu bita Gitwaza ariko ntabwo nagiye ku ntebe ngo anyigishe njye naramukurikiranye imyaka myinshi ndamukurikirana ndiga ndamukurikirana ndiga kandi yarezukura ahari hose Imana imu mugisha no mu nzozi zanjye iyi Imana yashaka kungenderera niwe wazaga akambwira ngo ibi nibuze n'uyu munsi hari aga system mfite nkoresha mu murimo w'Imana niwe wakambwiye kandi niwe wakambwiye pe arakambwira kandi araza akambwira ngo gutya akigendera ntago mu buzima bwanjye sindagana na Gitwaza turi babiri ntago turaganira ndibuka ko naganire nawe turi mu nama y'abashumba icyo gihe hari ryarira bari mu kwa 11 cyo gihe nari ngikora muri Zion Temple muri paruwasi ya Gisagara nibwo bwa mbere nari nicaranye nawe mu bashumba dukora inama isanzwe mvuga nk'uko undi mushumba wese yavuga nubwo nicaranye na Gitwaza ariko ubundi turahorana mu mutima mu nyigisho mu mwuka n'ubu systeme yose nkoreraho ni wima wenda uyu munsi mfite undi mukozi w'Imana kuvuga ngo umukozi w'Imana ubaza wenda ugira nk'ikibazo ukugira inama ikibazo runaka yewe yaba icyo mu buzima busanzwe cyangwa icyo muri bibiliya nsomye ijambo rikancanga ndamufite rwose arahari yitwa Vincent de Paul inzu yanjye y'ibitabo mu buzima bw'umwuka ni Vincent de Paul wenda mu bundi buzima bw'ubwenge busanzwe nabwo ngiye mbafite mfite mushumba Raphael mfite ndamajyandure ndabafite abo ni ababyeyi banjye muri Afurika muri rusange ninde mu profete mukozi w'Imana uvuga uti uyu ndamwemera muri Afurika ni benshi
watubwira mu nibesha ariko jewe ngene ndemera wanyigishije okay ari ndemera wanyigishije nabandi nyine ndabemera ariko jewe wo navuga nzi nabaye kubirenge kuva ndu umwana nkazamuka ngakurikira inyisho jiskamena nkarinda mu mukozi w'Imana ndabyibuka ngiye bajya kunsengera kuba umushumba uri inshuti yanjye nari nabihakanye nigira no mu kindi gihugu kuko ni ikintu natinyaga cyane mvuga ko ntazabyemera n'umushumba cyo giye wari kunsengera ndabimo bwanda mbwanino ndumva ni kuba pasteur bitankundira ndabyibuka icyo gihe nza kugaruka ngaruka ntabimubwiye ari mu gitondo ngiye kwiga rya jambo ry'Imana uwo munsi gitwaza arabwiriza abwiriza ijambo rikomeye ryo kwimikwa arampanurira aravuga ati mwana wanjye ugiye kwimikwa avuga ibintu byose bizambaho kandi uyu munsi ndi kugenda mbibona nibwo nahamagaye pastor ndamugana uyu munsi kwimikwa ndabyemeye mutesi ugize nk'amahirwe yo kubonana na gitwaza muri babiri muri office cyangwa se mu rusengero niki wamubwira niki wamubwira nk'umushumba wemera amavuta ye ya nambwira byinshi ariko nubundi ndamwandikira turandikirana yego turandikirana turavugana ariko nyine mubonye namubwira ngo warakoze niye mana ukunda gutanga wumva wamuha direct mubonaje cyangwa se aguhaye gahunda yo guhura nawe ibintu nkunda gutanga ntabwo nzi ko nabimuha ngo ntabwo bon nkunda gutanga indabo ubwo se namushyira indabo ibindi nkunda gutanga ni bibiliya ubu se namuha bibiliya ni nko kuba wabwira sogokuru ngo ngwino nkwigishe guca umugani gusa numva navuga namushimira nicyo kintu kindi ku mutima mutesi usibye kubwiriza hari izindi mpano ushobora kuba ukoresha mu buzima busanzwe iryo ni ibanga ryanjye oya niba bihari uri umuhanuzi uri umwigisha uri umuririmbyi hari izindi mpano ushobora kuba uzwiho waruvuze mu buzima busanzwe oya mu buryo bw'umwuka mu buzima bw'umuhamagaro bw'umuhamagaro mu buzima bw'umuhamagaro buri umushumba n'amano nimwe atagira arahanura arerekwa ararondora araririmba nta mpano nimwe ntafite none wakoresha iyo kuririmba byibuze amasegonda make ya nka niyo waba umunota umwe cyangwa amasegonda 30 mutesi tukumva pastor mutesi mbese imana yo kuririmba harayifite koko nashyira mu kobe nta mushumba utagira impano nta mpano nimwe umushumba atagira mu shyiramo rwose kuririmba si ubwo ngubwo reka ndirimbe nizaririmbwe n'abandi nta kibazo si umbwiye kuririmba yego kuko wakunze gukiranuka nicyo nanjye nzagukiriza kuko wanze ubugome bw'iyisi nicyo nzaguhera icyubahiro ibiguhiga ntibizabura n'abakurwanya barakomeje ariko Imana nyir'ijuru n'isi nivuganye nawe nonaha uramenye n'ushidikanye nibitari ibyo yarabikoze amen muramwumvishe rero n'umuhanzi mwiza rwose kuri iyo mpano mushumba ufite impano nyinshi n'ukuri kandi imana iri gukomeza amaboko niki ushobora kuvuga ati imana imaye mu muhamagaro yaba ingiriye neza mu bijyanye n'umuhamagaro ni urusengero niki wumva mu bijyanye n'umuhamagaro deep nyirizina niki wumva wasaba imana ikaguha umutima wawe uruhutse ukavuga ngo ndaruhutse wakivuze musoni niki mwumva wakivuze n'urusengero imana imayeho kurerera abana yaba ingiriye neza n'urusengero wumva wabarerera mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se burayi n'ahandi ariho isi yose aho yagwa hose ahantu hose najya amashyira urusengero ngayo rero mutesi turimo dusoza niki wabwira abantu bari bagukurikiye niki wabwira abashuti bawe abantu bagukunda nyirizina abantu nabwira bari bankurikiye nduva nakubwira ngo nturatsindwa nturatsindwa satana afite amatangazo ari gutanga akazi wawe akakubwira ngo waratsinzwe akaza mu masomo ku ishuri akakubwira ngo waratsinzwe akareba imyaka ufite uri umukobwa akakubwira ko watsinzwe iyo ufite uri umugabo akakubwira ko watsinzwe akifashisha amateka y'ibyahise akakubwira ko watsinzwe ariko nzanye itangazo rivuga ngo nturatsindwa ejo hawe ni heza Imana iracyagufiteho umugambi ugihumeka amahirwe yawe yose burya aracyahari ntiwemerere satani ntiwemerere ibihe n'amateka kugira ngo bigutsindishe bigutsikamire kubera ubuzima uhagazemo uyu munsi wa none ntabwo uratsindwa komeza
uratsindwa uyu munsi niba ufite ahantu urimo kujya ukikubita hasi kuba waguye aho ngaho ntabwo ari hujya ntabwo ntabwo ari ryo herezo ry'urugendo ntabwo ari ukuriye kuruhurira umutwaro haguruka wihanagure utabishoboye turaguhagurutsa niba ufite n'igisebe uwiteka arakomora ariko komeza kugeza igihe uzagera ahantu Imana ikujyanye ntabwo uratsindwa niryo jambo ryiza nkuzaniye umunsi wa none ejo hawe ni heza ubuzima burakomeje humura ntiwite kubikuvugwa kubivugwa cyangwa saba kuvuga ntiwite kubihe wite kuri data wite ku bushobozi Imana ifite wite ku mugambi Imana uri mu buzima bwawe abantu nibazarekeraho kuvuga ntuzabanezeza bose nushaka gukundwa na bose uzaba indyarya ariko nushaka gukundwa n'Imana ndetse ugakundwa n'abanyakuri cyangwa n'abashyira mu gaciro hari abantu tutazagukunda rero bana n'Imana arinda ubusabane hagati yawe n'Imana uzirinde guhemuka kugirira abantu nabi kukugiyemo ntigishira ubundi ukomeze ejo hawe Imana yafite mu kiganza ntago uratsindwa uyu munsi uvuge ngo sindatsindwa ubwire satani ngo sindatsindwa buri kigeragezo cyose kiri ku buzima bwawe ukibwire ngo sindatsindwa kuki uvuga ngo nturatsindwa nuko udutsindishiriza wadutsindishirije ari kumwe nawe amen amen Imana ishimwe rero mutesi turimo dusoza ndagira ngo mbashimire kuba mwatwitabye muri studio za Shilo TV mufite ibintu byinshi muri iyi minsi abantu benshi muri umufasha imande zitandukanye mwigomwe Imana ibaho umugisha mwinshi ndagira ngo mbasabe nitwoje kubatumira muzongere mutwitabe Azaza rero ni mu rugo muri Shilo TV murumva ko urakagaruka ushobora gutanga contact yawe ukoresha kugira ngo abagukeneye cyangwa se abavuga bati se mutese abahe bashobore kuba bakuvugisha yego nimero yanjye ni 078831 86 88 Imana ibaho umugisha Imana y'umugisha rero niwagirwa gukora subscribe ndetse no gukanda kazogera kugira ngo uko dushyizeho ibiganiro byacu buri munsi bijye bikugeraho Imana ikugire neza Imana ikurebe neza amahoro mwa Imana nabane namwe amen amen amen